uriho ndaho ndu mu marangara n'induga mu nduga ya marangara muraho ni turaho rwose namaho murabisa Abanyarwanda baravuga ngo aho kurata inkongoro werekana umwana w'inyweraho ariko amagara namirwa ntamerwa ubuze si inkorora ntamerwa nyine nuko abakunzi b'umuryango TV kwinjira mu kiganiro cyacu biratugora kubera ko mu gikari tuba twahoze tuganira twinshi na byinshi twagera n'ahangaha nabwo twifuza kuganira namwe kuruta kubaha amatariki n'ibindi bintu bishobora kubaremerera ururimi rusanzwe umuntu ashobora kwicara n'undi akaganira nibyo rero nongeye kuza na n'umutaramyi wanjye umunyamateka ndekezi kugira ngo twongere dushyireho itafari ryacu ariko mbere yo gutangira turabashimira uruhare rwanyu muri ibi biganiro kuko burya hari ikintu umuntu yigeze kumbwira ngo burya imbwa sindi buvuga imbwa yariyo cyangwa se umuhigi uwariwe burya ngo imbwa ntigira ubukana n'ubukare ngo ibiterwa na gumaguma iri inyuma yayo burya imbwa igize iryo ikavumbukana umutereri umuhobobo imondo iki byose hanyuma yava ahangaha barenga ibirometero umuterero ukihagararaho ugashinga ibikweto imbwa ntabwo iwegera mpaka yumvise yanduru y'umuhigi inyuma nibwo itangira kugenda iwegera bivuga ngo rero imbwa ubundi nta makare nta n'amakarikari igira nta n'imbaraga igira ahubwo byose bihebwa na kakamo kari inyuma yayo uwitwa Mobutu yaravuze ati imbwa yawe nubona igukanka bigashaka kukuruma yawe ubwo ibisigaye igaburirwa n'undi muntu bariya basaza barabahanga ati ikindi nuyibona mu giti uzamenye ko hari umuntu wayurije wafashe akabuno akazamura ntambwa yiyurize igiti nambwa yiriza igiti ibifite yayigejeje muri ubwo bushorishori natwe rero nta jabo nta n'ijambo twagira tudafite abantu nkamwe bavuga bati nimugorora aha nyamunaha ni cyane ko ntabwo ari twe twibereye ntitwigize tuhabereye mwebwe cyane kandi tugizwe namwe nk'uko abivuze kandi turi banzungize tuza abatugize niyo mpamvu tudashobora gutema amashami y'ibiti twuriye nkunda imvugo y'abataramyi rwose ubushize intego n'intero twari turiho ubushize ntituyihindura cyokora harahinduka ibyo tugiye kuvuga ariko hari n'andi mazina ari bugaruke mu kiganiro twari twakoze ubushize twari twateruye byabereye ku rucunshu cyangwa se byacikiye ku rucunshu ntibyabaye gusa ahubwo byaranacitse ibyacikiye ku rucunshu twizeza abataramyi bacu inshuti zacu ko twongera kubiganiraho ariko nk'uko twabwiye ubushize turimo kujya inyuma sinzi niba ari inyuma cyane ariko ni inyuma tureba rucunshu ntiyaje ngo igwe ku rucunshu gusa abantu bicane abantu bamarane hari impamvu zagiye zibitera abize amateka barabizi hari impamvu za kera hari impamvu za vuba hakabamo na ka kandi uko barasa umwambi bagashyira noneho ku rutambi rucunshu ifite imizi ya kera ifite iyisumbuyeho n'iyisumbuyeho hanyuma na ka kantu kagiye kagakubita noneho bikaka twahereye kuri Rwogera na nyina nyiramavugo nyiramongi twamuvuzeho tugera kuri Nkoronko n'umugore we Murorunkwere nabo tubavugaho n'imishyingirirwe ya Murorunkwere kwa Nkoronko atarambye akajya kwa Rwogera inzika zikavaho ifuheri kavaho umunabu kavaho utwo tuntu twose turimo kugenda tubategurira kugira ngo nitugera ku rucunshu noneho muzumve impamvu kandi bizagaragara ko Murorunkwere
ntabwo yigeze agirira we inzika nkoromo oya ntabwo yigeze amugirira inzika oya kuko nigihe nkoronko warushyigikiye nyamwesa warwogera ko ari w'umwami bikarangira atabaye umwami nyamwesa agacika agacikira mu Gisaka ntabwo nkoronko we yacitse oya kuko yagiye kubona ngo umugore we murunkwere niwe ubaye umugabe kazi aravuga ati ntacyazantwara hari icyo yarazi ambare cyane uyu munsi rero turavuga kuri amwe mu mazina nanone ari bujye agenda ari yatwavuze ntabwo twayavuze ngo turekeraho azagenda agaruka ariko nibura azajya agaruka muzi icyavuze nayo turi buvuga uyu munsi murasanga harayo twavuze mu kiganiro cya mbere ariko aze hari ukundi kuntu nanone avuga nk'uyu munsi turavuga Rwabugiri turamukura kuri Sezisoni noneho ajye kuri Rwabugiri impamvu yabyo ni iyihe turongera tuvuge na Nkoronko ari buzemo turavuga Seruteganya ari buze mu byo turi buvuga uyu munsi Murorunkwere nanone aragaruka kubera impamvu ariko harirazamo amazina nk'abiri mashya irya Rwakagara na Kanjogera kuko niho bavuga rwa Kanjogera utavuze Rwakagara kuko Kanjogera ni umukobwa wa Rwakagara urumva ibyo rero nibyo tugiye kuvugaho uyu munsi ariko cyane cyane tubabwira n'impamvu harimo urwo rutindo cyangwa se icyo kiraro kigenda cyegereza Rucunshu Rwabugiri yari muntu ki reka bamuvuze ubushye reka tubanze tugaruke gato mu byabaye mu gihe cy'itanga rya Rwogera kuko nabyo bizagira izindi ngaruka mu gihe Rwogera maze mu gihe cy'itanga rya Rwogera Rwogera kiri ku ngoma ikirwa cyijwi cyari kiyoboka u Rwanda ijwi ryari kiyoboka umwami ingoma y'u Rwanda hagati mu burwayi bwa Rwogera abo ku ijwi intumwa zaho zazanya amaturo amakoro nk'ibisanzwe bageze ibwami abiru n'abandi b'ibwami bati umwami agiye gutanga ruko indagu zabaga zavuze imyemerere yawe y'icyo gihe niko yari imeze ntabwo ari byiza ko yakira ari amakoro kandi arimo gutanga niba yasubizeyo abanyejwi cyangwa se abashi kuba bitaga amakoro bayasubizayo ariko bagenda barakaye bati ubundi tubazaniye amakoro barayanze ntabwo tumenye impamvu ntabwo tumenye ikibyihishe nyuma kuko ntabwo bari kubabwira ngo nimuyasubizeyo umwami wacu agiye gutanga bagezeyo barigomeka bati ntabwo tuzongera kujya kubayoboka ntabwo tuzongera kujya kuba kubashyira amakoro turapfukira iki ingaruka rero nuko Rwabugiri mu gihe cyose yamaze ategeka yakimaze anarwana no kongera kwisubiza ryajwe kwisubiza ijwi kandi icyo gihe yaragoranye cyane niko habaga ibyorezo icyo bitaga icyorezo ni igihe ingabo z'u Rwanda zateye ingabo cyangwa se zarwanye n'ingabo z'ikindi gihugu hagapfa benshi icyo cyitwa icyorezo iyo habaye hapfaga benshi ku ruhande rw'u Rwanda cyabaga cyabaye icyorezo ku ruhande rw'u Rwanda cyangwa se bakavuga bati hari icyorezo ku mpande zombi yego niyo mpamvu rero tuzareba no mu rupfu rwa Rwabugiri ni naho azagwa arimo gushaka kuzagarura ryajwe twatakaje amanzaganya rwose buriya gufata ikintu cy'agaciro ubwo ni isomo riba rikomeye gufata ikintu cy'agaciro ukagitera inyoni uko wiboneye kose nabyo kongera kukibona hari igihe biguhenda Rwabugiri rero ikindi nuko Rwogera yari yarasize abwiye abiru b'imitsi ko bazimika Rwabugiri ariko yarabwiye Nkoronko ko ari nyamwese ni nayo mpamvu mu kwimika Rwabugiri Nkoronko yabonye bazanye cya kimasa gito arebye uko kingana ati aravuga kimuzanye gito kandi wimikwa ari mukuru nyamwesa ari mukuru ariko abiru babanje kwinja Nkoronko
kugira ngo avuge ijambo rizamuteranya n'ingoma igiye kuza bati ko umwami mwaganiraga cyane uri namukuru we yakubwiye ko ari nduzaba umwana nkoronko ari mukuru wa rwogera yego ati wavuze ko ati yambwiye ko umwami uzimara inyamwesa ndetse nkoronko yaranabibwiye inyamwesa ndetse ngo namushyigikiye cyane yari itunganyije yaragiye mu myaka abiru rero bati murumva ko nkoronko ashyigikiye inyamwesa ni nabwo batangiye no gutegura ingabo kandi cyo gihugu wabage wigometsereka barazibwira bati muryamira amajanja hashobora kubaho kurwanira ingoma iryo jambo nibutse ko uwitwa bisangwa bya rugombi turi yaribwiye umuntu ubwo bajyaga kurwana ishangi areba ukuntu abazungu barimo kubarasa areba ukuntu abanyabungo barimo kubarasa ara abwira uwo muntu ati ninenda ngwinahangaha kuko ibyo nsize hari iwacu bisho imizinga ishobora kuzavamo imyibano yari yaragiye areba utwo tuntu twose akavuga ati ingomi zarwanirwa kandi ibintu bizacika bisangwa niyo yari yarabibonye kandi amateka avuga ko bisangwa bya rugombi turi ariwe mutware ukomeye wagiye atiteranyije n'umuntu numwe cyangwa se atamurenganyije atarenganyije umuntu tuzabibona neza bisomera ku nzoga tuzabibona neza nituza kureba nituvuga ko icyo Rwabugiri yigeze gusubiza abamuregaga kwica abantu benshi yego tuzareba icyo yashubije atutara n'icyo bisangwa yakoze cyane aha rero twari turi Rwabugiri rero ari imitwe Sezison ari imitwe Sezison ari imitwe ari imitwe yimitwe ari muto harategeka mu rurunkwere umugabe kazi Rwabugiri muto nini ngaragu Rwabugiri muto hagati y'imyaka 12 na 14 cyangwa se 10 na 14 hagataho yari muto yego kuko buriya muroro nkwere yaba yaramaze nk'imyaka 6-7 ari mu gihe yari we utegeka igihugu aha rero nkoronko twabonye ko wa wundi nyamwesa we yahunze yari yufuye yagiye mu Gisaka nkoronko aravuga ati kuva ari muroro nkwere ntacyo umugore wanjye umugore wanjye ntacyo nzaba kandi nta nicyo yabaye nta nicyo yabaye ntacyo yabaye yabaye umutoni rwose amateka yerekana ko nkoronko yabaye umutoni ukuntu yakomeje kwiturira iwe hari inyagisozi tuzabibona n'ingabo ze zitwaga inzira bwoba cyari zitanoroshye tuzabibona ko n'umugihe cy'inkota y'imbirima na matovu kumutera byaruhanyije Sezisoni rero abaye umwami n'ingabo ze zingangura rugo umutwe w'umurangangoma aha umutwe w'umurangangoma ubwo nabajepe abajepe yego ni umutwe w'umurangangoma habaga umutwe urinda umwami umuba hafi w'umurangangoma ndagira ngo unaheraho ngaho tuvuge tukivuga kuri Rwabugiri ariko izina rya Rwabugiri aho ryakomotse turaza kwavuga ariko tuvuge n'uburyo yagabanye ingangura rugo Sezison ukuntu yaje kuba ingangura rugo ikomeye bikagera naho twavuga ko ari nawe icyo ni icya kibazo kivuga ngo ese Rwabugiri wagabye ibitero yagura igihugu wagama amahanga agatitira Rwabugiri n'abanyamahanga baje akabananira oya se nibyo n'ubu ngubu ugiye kuvuga Rwabugiri rwose wumva nawe mwumva kanwa hari ukuntu Rwabugiri Rwabugiri yego abarabu bakiza bakimwumva bakimubona ngo bamwitaga bwana mukari bwana mukari ariyo nayo nkomoko ya bwana mukari hariya mu hari azahuye ngo hari uwavuze ati musiyende bare wana kuna bwana mukari hari umugabo ukakaye ukaze kuje ariko reka duhere ku buntu yabaye yavuye kuri Sezison akaba Rwabugiri tukibaza tuti ubutwari bwe bwatangiye amaze kuba umwami
cyangwa se batangiye ryari akiri rasezi so nakiri nakana aho niho yigaragaje cyane byari ku mutwe w'ingangura rugo niho yigaragaje cyane amateka agaragaza ko kera abana b'ibwami ndetse n'abana b'abatware hafi aho babaga bafite itsinda ryabo babyirukiramo bakina imikino yabo bitoza kumasha agatorero ariko bakagenda bagimbuka bakajya bumva ukuntu ibwami batarama cyane ariko bakajya bumva ukuntu abantu birahira ababahaye inka ati yampaye sine nkunda kwirahira no kunyaga inka n'ibiki byose nabyo barabyumva cyane cyane kwirahira none abana bakabaza base bati kuki umuntu aba yirahira undi aba yaramugabiye inka kuki se mwese mu mwirahira umwami aba yaduhaye inka nabo rero iyo bakuranaga n'umwana w'umwami n'ubundi babaga ari abagaragube yego ndetse abo bana bakuranaga na Rwabugiri bajyaga bakina bakabumba inka zabo zo mu byondo kwa kundi twazibumba kuko inka yari ikomeye cyane umwana yakinaga ari inka ugashyira cyangwa se yuduti nkuko abakinisha imodoka imbunda imbunda bariya yari inka akajya abagabira izo nka z'ibyondo ati noneho bukeye baramubaza batari ko wowe uzatugabira inka ryari ati jyewe nazo mfite noneho ba bana rero bagenda babibaza Rwugira bati wazahaye Sezisoni inka hanyuma nawe wakazidu akatugabira nkuko nawe uziha ba bagabo bandi ababwira Rwugira wakundaga kwiganirira cyane ngo arababwira atebya ati niba mushaka inka muzagende mwi nyagire izanyu muzayinyagire izanyu mwirwaneho abana bari tabugutwe niko rero batiye rimwe mu mashyo y'inka za Rwugira baragenda bamasha abashumba bazo barabarwanya barabarwanya abana bamaze barazikinagiza bazijyana ibwami bazambuye abashumba bavuga ibyivugo byabo abaturage b'ibwami bati bati babana bati zingangura rugo kugangura n'ugu musakiza n'ugusakiza hano ukahahungabanya kahahungabanya kugangura urugo nicyo bivuga izingangura rugo tuzikitse dute zitinyutse kugangura urugo rw'umwami ndetse ngo Rwugira ashaka kubarakarira ariko abatwara baramubwira bati yo warigize ni wowe bibahayemo uburenganzira bahaye uburenganzira abana barabukoresha naho rero Rwabugiri yagaragaje Sezisoni n'urungano rwe bahise bahabwa iryo zina ry'ingangura rugo no mu kurema wa mutwe w'umuranga ngabo abageramo abandi ari kuheraho ngaho ngabo zikomeye rwose reka tujye kuri Rwabugiri none utumaze kubona aho kuba ingangura rugo ndetse akaba n'umwe mu ngangura rugo n'umugaba wazo waje no kuba umuranga ngoma we tubonye aho byaturutse izina Rwabugiri naryo siryo yateruwe Sezisoni kuki yaje kwitwa Rwabugiri biraza kuva ku gitero cyagabwe mu nkore ku bwa Rwugira igitero cyagabwe yo cyarimo umugabo w'umwene gitore witwaga Gaceyeye uwo nawe yabaye mu ngangura rugo aho rero mu nkore bango bahasakiraniye n'umutwe w'abanyankore ingabo zitwaga abagiri ariko bakaba abakogoto nabo barabakogoto barabahangamye cyane bikomeye hanyuma umugabo wa wundi wari ufite umwana wiyitiriye umugabo Gaceyeye we atashye avuye kurwana mu nkore yasanze umugore yabyaye umwana w'umuhungu amwita Rwabugiri Rwabugiri yimye umugabo mukuru yego ubwo rero Rwabugiri yarambagiraga igihugu akima tubwira abatwumva ko umwami ntatembera ntazenguruka
ararambagira arambagira urwanda yego nibwo rwabugirira yahuye nuwo rwabugirira rwagaceye yo mwene gisoni sezisoni yahuye na rwabugirira rwabugirira komeye cyane ikuririganza yego nibwo sezisoni yahuye na rwabugirira rwagaceye sezisoni bivuga umuntu ngoroheje umuntu wagombye kubagira isoni kandi rwabugiri wiyumvagamo ubuhangange akiyumvamo ububasha tisinkwiriye gukomeza urwo rwabugiri ariko uziko tuvuga ijambo kugira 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 rwabugiri ubugiri ubundi n'ubutunzi ubumbaraga umuririmbyi inkuru nziza Francois yarahuye yaririmbye ngo tu abatinyi bakagwiza ubugiri bakagwiza ubutimba bakagwiza icyubahiro iryo zina rero nibwo yamubwiye atisha oya aya iryo zina bajya batubwira mu migani kera ngo abagaragu b'umwami cyangwa bahigi bakajya ahantu bahabona inka nziza batizi nta wundi zikwiye ntikwiye umutwa ntikwiye umuhutu ntikwiye umututsi ikwiye umwami nyir'urwanda Yozina rero sezisoni yasanze iryo zina rwabugiri rikwiye umwami nyir'urwanda yego ati ndari kwatesha wowe nkwise rwakageyo ariko rwakageyo nawe ya mu butwari yari intwari bikomeye ni izina rya ryubashywe mu gihugu kuko bavuga ko rikomoka ku giti cyitwa umugeyo ariko ni inka zitwa ingeyo ndetse no mu bagore ba rwabugiri hari uwo bitaga umuhundwa ngiyo wa ngarambi umuhundwa ngiyo wa ngarambi nibutse umwe mu bakobwa b'iwacu witwaga kangeyo nawe urumva amazina meza cyane rwakageyo yamburwa rwabugira atyo rwabugiri akomeza nyubugira ndetse aza kumenya undi mugabo witwaga rwabugiri rwanyarwaya nyamutezi arari mwaka cyo uzajya witwa nyamahe amwitiranyije n'umwe mu bavandimwe be yego rwabugiri asigara ari rwabugiri wenyine yaciye ni nkaho yaciye iteka nubwo ritanditswe ubwo ni iteka ni iteka ryo kwitwa rwabugiri wenyine mu gihugu uyu umwe wenyine abarwabugiri rero abarwabugiri ubwo twagira ngo tumubone mu mabyiruka ye ntabwo ubutwari bwe bwigaragaje ari uko abaye mukuru yego bwigaragaje no mu mabyiruka ye no mu mabyiruka ye tumubonye mu ngangura rugo yaje no kuziyobora tumubonye mu bitero byinshi birimo biranamugaragaza n'ibizakurikiraho mu bwana bwe yayoboye igitero cyo kunyaga inka cyo akiri umwana mu bugimbi bwe yamaze kuba umwami yambuye abantu amazina yagirayi cyane kubera ko ububasha bwe yumva nta wundi ugomba kugusatira ni amashagaga yagaragaza kuko rwabugira azaba rwabugiri koko uyu rwabugiri rero yagombaga no gushyingirwa byanze bikunze kuko abiru baravuze bati umwami kandi ni no mu bihugu byinshi njya mbibona mu bitabo by'amateka y'ibindi bihugu kugira umugore byari ikintu cy'ingenzi kugira ngo umwami yimikwe yego rwabugiri rero igihe cyo hariya ntabwo urabizi ntabwo ari uwo ari we wese bapfaga gushyingira umwami kuko umwami ni igihugu yego umwami ni urwego ntabwo si umuntu wa mugani wa Semidogoro umusizi witwa Semidogoro niwe wavuze wahimbye igisigo cyita umwami si umuntu sumbwe usumba abandi agasumba n'abigerera gusumba abandi ngo umwami si umuntu ngo niwe mana tuzi ngo kuko imana imunyuzamo ibyayo twebwe tukabikura mu mwami muri rusange asiga umwami atyo Semidogoro hari umugabo umwe wigeze kurega mugenzi w'ibwami ati yatutse ubwami yaravuze ngo ubwami ni ubwariki bati mumutumize baramutumiza ati ngwino umushinje umwami arateka hariya nabo bajya imbere jabiro yagize ati ngo yavuze iki ati urahakana ko utavuze ngo ubwami ni ubwariki none se wowe ubona ari iki
Ubwami ntabwo ari ubwarike, ubwami ni bwiza cyane. Niba ari ubwarike tunga yagatoki ndebe ko kadashye. Agira gutya gatunga yatimba bate arabonye atunze umwami rutoki. Hanyuma se mu bwarike bavuye ku mucuze bafata umucurisha. Mu bwarike wowe mu bwarike nyirikirimi kibi ahita atanga umurozi gupfa. Aratinyuka atunga urutoki jabiro. Atunga urutoki. Nubona ko dutunze hariya wigeze ubona ndutunga kuri kamera hariya. Umwami rero si umuntu. Ni urwego. Urakoze cyane rero. Twari tugeze rero Rwabugiri yagomba gushyingirwa. Impamvu ishyingirwa rye tugomba kurigarukaho ni uko tugiye guhura n'andi mazina. N'andi mazina? Hanyuma kandi ayo mazina tuzayabona mu mpamvu zateye Rucunshu. Bavuga ko rero Rwabugiri ageze igihe cyo kumushakira umugore baragurije abakobwa benshi. Ziranga. Ziranga. Zirirabura. Zirirabura. Baravuga bati reka dushakire mu bagore. Bagiye mu bagore rero bereza Nyiraburunga, zerera Nyiraburunga. Yego. Mwene nzira umbanje ya mitari. Ya mitari. Ubwo ni umukono. Ni umwisengereza. Ni umukono kazi mwisengeneza wa Murora Umwere. Yego. Ariko akaba icyo gihe yari umugore wa Gacinya ka Rwabika rwa Gahindiro. Ariko akaba yaramuhekeye abahungu batatu. Rutarindwa, Baryinyonza na Karara. Yego. Rutarindwa, Baryinyonza na Karara. Rutarindwa Rutarindwa abakurikiye umuryango TV muryumve cyane. Rwabugiri wamaze gufata abantu akabambura amazina yabo akaryitwa ageze noneho kwa atwaye Nyiraburunga. Atwaye Nyiraburunga bamwatse Gacinya mwene Rwabika rwa Gahindiro. Urumva nawe ni igikoma ngoma. Urabona uyu Gacinya mu masano se buriya ni se wabo. Ni se wabo wa Rwabugiri. Ni se wabo kuko ya sise wabo Rwabugiri ni wa Rwogera rwa Gahindiro. Rwa Gahindiro. Gacinya akaba wa Rwabika rwa Gahindiro. Ni se wabo. Ni se wabo. Ni se wabo. Kuko arajya ku kisekuruza cya kabiri cya Rwabugiri. Rwabugiri rwa Rwogera rwa Gahindiro. Urumva? Ni se wabo. Ni se wabo. Aba mwatsu ariko Gacinya ngo aricejekera. Kugira ngo adatangwa usuruva watunga urutoki wowe aricecekera. Uwo Nyiraburunga rero inzuzi zari zereye ubwira ubwemeje ko ari ugomba kuba umugore yanateganyirizwaga kuzaba umugabekazi ariko bikagomba kubibanga. Ari nayo mpamvu ubwo ntabwo rubanda bagombaga kumenya umugore umwamikazi uzavamo umugabekazi. Abiru kugira ngo bajijishe rubanda bahita banashyingira Rwabugiri abandi bagore. Abandi bagore bagera babaye benshi. Babaye benshi bageze nko muri 20 ariko Rwabugiri muri iki gihe hamwe na Nyiraburunga bamushyingiye abandi bavandimwe babiri ba Nyiraburunga, Nyiramarora na Nyiramparaye. Na Nyiramparaye. Yego. Nyiramarora we yakiri umukobwa. Nyiramparaye bamwambuye. Ariko Nyiramparaye nawe bamwambuye undi muntu. Yego. Umuntu utaramenyekanye cyane. Birashoboka kuba atarakomaga ku ngoma cyane. Ariko arazwi ni ikiganiro kiracyakomeza. Kuko tuzagana na Mbirima na Matovu noneho twite ku mazina cyane. Ubwo ariko kwari kugira ngo barengere Nyiraburunga atamenyekana ko ari uzaba umugabekazi. Ahangaha Rwabugiri arashyingiwe ku ikubitiro ashyingiwe abagore batatu icyarimwe. Hanyuma abo bagore batatu bakaba ari babyarabe kuko nibisengereza ba nyina Murora Umwere. Yego. Nababyara. Nababyara. Naho ngaho. Kuko ni bene nzirumbanje. Nzirumbanje ni uwa mitari ni musaza
yego kwa muroro nkwere uyu nzira umbanje nawe mu muzirikane abakurikiye umuryango TV kuko nawe wazagaragara mu mpamvu za urupfurwa muroro nkwere rwateje inkota y'imirima na matovu nayo igaragara cyane nk'umushibuka washibukanye rucunshu twavuye kwishyingirwa tujya ku butwari aho bwatangiye kugaragarira ibutwari tugeze kwishyingirwa rye kwishyingirwa kwishyingirwa rye yego ubwo nuko uvuga ngo Rwabugiri afite abagore azakomeza kugira nabandi bagore nabandi bagore ariho hazazamo Kanjogera Kanjogera yarwakagara Kanjogera yarwakagara yarwakagara Kanjogera yarwakagara wari wagize uruhare runini mu gukemura ikibazo cyo kwa Rwogera yego kuko ni wafashe icyemezo anwesha ku ngufu mushikiwe nyiramavugo nyiramongi kugira ngo arengere ingoma hanyuma bivugwa ko nanone Rwakagara yatanze Kanjogera kubera gushi ntiyashoboye gushimira Rwogera hanyuma noneho abicisha kuri Rwabugiri kugira ngo azirikane ineza Rwogera yigeze kumugirira amutura umukobwa guturwa umukobwa icyo gihe byabaga ari ibintu bikomeye kuko amateka agaragaza nk'umugabo wanditse igitabo cyitwa Yuhi wa gatanu Musinga rugwiza kurinda mu nzira z'ubunyereri yavuze ko yamuherekeje n'amashyo menshi yinga n'andi maturo aramujyana aravuga aramubwira ngo sinashoboye kugororera Rwogera none iyi niyo ngororano nguhaye nk'umuhungu nta kuko Rwogera yari yaratonesheje nkoronko yari yaratonesheje yari yaratonesheje Rwakagara cyane wari muramu yego nuko nguko Kanjogera yaje kwibona mu bakobwa b'umwami bamuzanye cyane babaga ibwami yari muto cyane ariko ngo akaba mwiza cyane akaba mwiza ku ubwo nawe kandi twamugezeho akaba mwiza ku bintu byinshi yarazi gucurira inanga byabuze urugero ngo yarazi gucurira inanga mu bitaramo urumva rero umukobwa uzi gucurira inanga mu bitaramo yarageze nka bakobwa subwo babyumvise kubyinira inanga umurya w'inanga kuyitambira ubwo yarameze nkandi yarameze nka wa mukobwa wa Herode kuko yamenye yaga gucurira inanga no kwiziza abo ari mu gitaramo umwami yashoboraga kuvuga ati yewe nsaba icyo ushaka urabizi ko ari icyo gihe umukobwa ngo yabyinye neza cyane mu birori umwami ngo aramubwira ati Herode aramubwira ati nsaba icyo ushaka umwana agira ubwenge aravuga ati sinamenya gusaba aragenda abwira nyina ati nsaba iki saba igihanga cya Yohana umubatiza umukobwa nibwo yagiye ati igihanga cya Yohana umubatiza arumirwa aravuga ati wokabyaramwe ibi bintu bigeze ariko kubera ko ryari rivuze umwami baragiye bakata igihanga cya Yohana umubatiza barakiza bivuga iki rero nabivugiraga ko kuba Kanjogera yarazi kubyina gutambira umurya w'inanga ngo byamugize igitangaza ibwami icyambere ni muto icya kabiri azi ibyo kandi ni mwiza ni mwiza icya gatatu ngo yari afite inganzo y'ubusizi cyane amagambo aryoheye ikandi aryoheye kandi yavuye mu muryango mwiza n'umuryango utoni ibwami utoni ibwami birumvikana ngo yari ahageze rero rwose asa n'uwigaruriye aho hantu abakobwa b'ibwami ari kubwo nanone dukwiye kuba abakobwa b'ibwami b'ibwami habaga abantu benshi ariko hakaba n'abakobwa b'ibwami b'intarama bintora hari ababaga bari hafi y'umwamikazi yego bamurimbisha bamugenda hafi erega ubu ngubu yahise aba umuja wa muroro nkwere yari umuja we yinjiye mu baja ba muroro nkwere ariko abo bitwaga abakobwa b'ibwami babaga bari hafi y'umwamikazi yego kandi n'umwami abareba kare umwami yemerewe kubarongoramo hari n'ikindi burya umwami ntibavuga ko aryamanye n'umugore we bavuga ko ataramye
arataramye nyine mu gihe cyo gutarama cy'umwami aho wakobwa ngo hari imbyino hari indirimbo bateraga zabira usibye na za na yangoma yo kubikira umwami no kumubambura burya amajwi yabo bakobwa igihe cyo kubikira umwami barayoroshyaga igihe umwami ataramye bakayahanika kugira ngo wabo wao wundi wabaga arinze murabizi inzu y'umwami ukuntu kambere yabaye igabanyijemo ibice hari ababaga bari kurwinjiriro ingabo yo zo kurwinjiriro hari abakumirizi hari abaki kugira ngo abo bose batumva iryo tarama ry'umwami itarama ry'umwami abakobwa bahanikaga amajwi hari umukobwa umwe nigeze kubona wabaye umukobwa w'umwami wabaye umukobwa w'ibwami turaganira ambwira ko ari mu basigaga umwami ibirenge ibitwita massage ni massage bari babizi bari babizi bagakoresha amavuta meza abo bakobwa b'ibwami rero barabikoraga urumva rero umuntu nibageze kumasa umwami kuguhanika ijwi umwami akumva umuntu uzi guhanika ijwi neza kubarongoramo ntabwo byari igitangaza nawe rero nakagira yibonye rero mu bakobwa b'ibwami muri uwo murimo nawe abo rero bajabo muhanga bari batandukanye n'ababaje abandi b'imirimo b'ibwami baba bo kunsyo bategura amafu basya barimo baba basyaga amafu y'inono abo abanyanzu kenshi abanyanzu babaga ari abagabo ariko akaba abashinzwe gutereka amata kuyacunda abasagera mu rukari bakabona kambere ingoro y'umwami bazabona n'urubuga abo bakobwa w'umwami babaga bawe tunabakangurira ko bajye bagirayo bamenya aya mateka yego hari urubuga abo bakobwa babagamo hakabamo urubuga rw'inzoga z'umwami hakabamo uruhimbi hakabamo abo bose tubabwira aho buri muntu umwanya we ubwo burinzi uko bwabaga bupanze ibyo byose abo rero bashoboraga kumva icyo gitaramo cy'umwami ku buriri hagombagarira abo bakobwa bagahanika amajwi ubwo nabo bagendaga bayahanika bayururutsa bitewe n'ibyo bumvaga mu gitaramo batewe n'ibyo bumvaga yego benshi batagombaga kumva cyane urumva rero ko ariko buriya buzima barabahanga kandi buriya niko bimeze mu bwami bwose no mu ngo zose burya nazo ni nk'ubwami yego abo bose babahari nibyo nshuti bakunzi ba umuryango TV kanjogera nuko yaje kwibona ibwami ni nuko rwakagara yakomeje gutona no kugeza kuri Rwabugiri ndetse rwakagara akomeza kuba umwe mu bajyanama bakuru b'umwami kanjogera tuzamugarukaho mu nkota y'imbirima na matovu kubera ko ni naho yagize umumaro munini wo kurura Rwabugiri mu gihe cy'urupfu rwa nyina umuroro nkwera yego kuko yaramaze kugwa imbirima na matovu kubera akagambane no kubeshya akagambane kacuzwe na wa mugabo nkoro yego na nkoronko kuko urubanza rwiza rwaciwe na rwakagara ariko nkoronko ararugarama ariko urujya rubanza rwabaye nkoronko n'abagambanyi bari bafatanyije yego ndashaka ko nitugera mu nkota y'imbirima na matovu nyirizina tuzagenda tureba aba bantu nibande ni myanya yabo bari bafite ibwami nkoronko rero mwibuke ko akajinyake kari kagikora hangaha yari yarakavanye ku mugore we mururunkwere yambuwe kandi yaranakunda biza kuremerezwa cyane cyane n'igitero cyaje kugabwana Rwabugiri muri mpororo yego noneho ryashyo ry'inka nziza cyane abahima baho rero bayobowe ku isonga hari uwitwa Gisiribobo baravuga bati Rwabugiri reka tumuhakwe hakiri kare azaturokore bamurabukira ishyo
y'inka 30 zinzirungu inyana 30 zinzirungu ngo zari nziza cyane yego Rwabugiri ashaka kuzigabira umwe mu bagaragu be babatoni yego Murongo yarazi ko ari ugiye kuzigabana kuko kugeza iyo gihe yari umutoni cyane reka nkubwire ndeke reka twoyayo ubwo tugeze kuri nkoronko ari wagombaga kuzigabana reka tubararikire ikiganiro cy'ubutaha noneho kizava kuri nkoronko waruzi ko agiye kugabana akabona hagabanye undi hanyuma uwo wundi abari we tuzaheraho mu kiganiro cy'ubutaha reka tusiga iryo pfa mu bantu ubutaha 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 ubutaha